Tuje kureba, twahise tumanuka twirukanka, njyewe na Randi Waridi Habumugisha ari we mugabo wacu. Tuhageze dusanga umuntu aramwishe koko, aramwishe, dusanga amaraso arimo kuva, dusanga aryamye aho. Ni inkuru ibabaje, ni inkuru iteye agahinda, ni inkuru yahamuye Abanyarwanda benshi. Bamwe barwara imitima, abandi bararira. Inzego z'ubugenzacyaha RIB zarize, inzego za polisi zarize, inzego z'utugari, z'imidugudu, ba mutwarasibo, ba gitifu, ba mutekano, bose barize bifata ku munwa. Iyi nkuru iteye agahinda, iyi nkuru irababaje. Ni umugabo wishe mushiki we, amwishe urupfu rubi cyane, ndetse amwica amuziza imitungo bapfaga amasambu. Amakimbirane yabo ashingiye ku mitungo itimukanwa. Nibwo rero uyu mugabo yaje gusanga mushiki we mu kabande mu gishanga cya Rubaya arimo arahinga, birangira amukubise agafuni mu mutwe, birangira yitabye Imana. Uyu mugabo mu kumukubita agafuni mu mutwe yahise yirukanka akizwa n'amaguru. Kugeza amagingo aya ngaya aracyashakishwa n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB kugira ngo afatwe atabwe muri yombi. Icyaha yakoze gihanishwa igifungo cya burundu kitagabanyirizwa ibihano. Magingo aya ngaya uyu mugabo ari gushakishwa n'inzego z'ubugenzacyaha RIB n'inzego za polisi, bari kumushakisha kugira ngo atabwe muri yombi. Abaturage twaganiriye, amakuru batanze aragira atya. Twaje kureba, twahise tumanuka twirukanka, njyewe na Randi Waridi Habumugisha ari we mugabo wacu. Tuhageze dusanga umuntu aramwishe koko, aramwishe, dusanga amaraso arimo kuva, dusanga aryamye aho. Wahinga ibijumba bye bitarashiramo, urabona ntabwo bari kumerana neza. Intandaro bapfa ni amakimbirane y'amataka, ni amakimbirane y'amasambu. Intandaro ni uko yahingaga uwo mushiki we, kuko yaje ntureba aho yahingaga. Yamwishe akoresheje ifuni. Abaturage bahamirije itangazamakuru yuko bari bafitanye amakimbirane ashingiye ku mitungo, banahamiriza itangazamakuru yuko uyu mugabo yakoresheje isuka akayikubita uyu mugore mu mutwe, bikarangira yitabye Imana. Ni inkuru rero yarijije Abanyarwanda benshi cyane, ni inkuru yashenguye imitima ya benshi, ariko intandaro bavuga yuko byose bishingiye ku isambu bari barahawe bombi, bakaba bayifatanyije, ariko hakaba hari harimo ibijumba. Uyu mushiki we rero yaje guhinga uyu murima ukirimo ibijumba, uyu musaza we aza kumanuka uburakari n'umujinya, baratongana, birangira rero uyu mugabo afashe agafuni ahita agakubita mushiki we mu mutwe. Abaturage bumvise urusaku n'induru, birukanka baje gutabara, basanga umugore yarangije gukubitwa ifuni mu mutwe, amaraso ari kuva ari menshi cyane. Ako kanya yahise hahamagarwa imbangukiragutabara byihutirwa kugira ngo ize irebe ko yatabara ubuzima bw'uyu mugore. Imbangukiragutabara mu kuhagera yasanze umuntu yarangije gushiramo umwuka. Nta kindi bahise bakora, bahise bahamagara imodoka ya polisi ishinzwe gutwara imirambo, ihita itumizwa byihuta. Nyuma y'iminota 2 yari ihageze, ihita itwara uyu murambo ku bitaro kugira ngo ukorerwe isuzuma uzabone gushyingurwa. Iyi nkuru rero ni incamugongo, iyi nkuru yashenguye imitima ya benshi. Uyu mugabo kugeza magingo aya ngaya yarangije gufatwa n'ishami ry'ubugenzacyaha RIB. Yagerageje kwirukanka amara nk'amasaha 3 atarafatwa, agishakishwa. RIB, inzego za polisi n'inzego z'ubuyobozi z'inzego z'ibanze, abanyerondo baje gufata uyu mugabo ari kugerageza gucika, baza kumufata. Ubu ngubu yatawe muri yombi, agiye guhanwa akurikiranwe icyaha cyo kwica mushiki we kandi yabigambiriye. Icyaha yakoze gihanishwa igifungo cya burundu ndetse kitagabanyirizwa ibihano. Yemera icyaha akanagisabira imbabazi, avuga yuko ari umujinya wabimukoresheje, kandi naramuka ababariwe ntago kino cyaha yazongera kugikora. Nawe yagikoze kubera ko nta yindi mpamvu, nawe yashidutse yabikoze, ntabwo yabikoze yabigambiriye. Aya ni amatekirango abaturage bavuze yuko nawe yakwicwa ahubwo, nk'uko umuturage wigeze kwica mugenzi we mu karere ka Ngoma yigeze kuraswa na polisi agerageje kwirukanka. Ahubwo abaturage bavuze ati ahubwo iyo nawe yari yishwe nk'uko yishe mushiki we, akumva ukuntu bibabaza. Abaturage bamusabiye igifungo cya burundu kitagabanyirizwa ibihano, kandi ikindi ntazagaruke muri sosiyete nyarwanda bitewe n'ibintu akoze byo kwica mushiki we, ndetse akamwica urupfu rubi cyane. Inzego z'ubugenzacyaha RIB zabwiye abaturage ko uyu mugabo agiye kujyanwa agatabwa muri yombi, kandi ikindi abaturage bajye batangira amakuru ku gihe, kubera ko aya makimbirane ubuyobozi bw'akagari ntabwo bwari buyazi, ubuyobozi bw'akarere kwa gitifu, kwa mutwarasibo, aya makimbirane ntabwo bari bayazi, kubera ko abaturage bicecekeye ntibagira icyo bavuga. Ariko bamwe mu baturage bavuga yuko harimo inzego zibizi, ahubwo kino kibazo kubera ko cyabaye kinini bahise bigarama yuko iki kibazo batari bakizi. Kubera ko nka gitifu iki kibazo yari akizi, umutekano iki kibazo yari akizi, na mutwarasibo yari akizi, na gitifu w'akagari we ntabwo yari akizi, ariko izi nzego zari zizi kino kibazo yuko uyu mugore ndetse na musaza we basanzwe babanye mu makimbirane ashingiye ku mitungo bahawe n'ababyeyi babo nyuma y'uko bitaba Imana, basize babagabanyije babahereza isambu. Iyi sambu rero n'ubundi barimo barwanira ni inkurarwobo, bivuze ngo ni isambu bagabana ari uko ababyeyi bitabye Imana. Iyi sambu rero niyo baje kurwanira, birangira mushiki we, musaza we amwivuganye. Iyi sambu rero niyo baje gupfa. Bamwe mu baturanyi be bavuga yuko iyi ngiyi ari inkurarwobo bahawe, kandi iyi ngiyi bagomba kuyigabana bo bombi, umwe yakuragamo undi agashyiramo, bivuze ngo nimba umwe yahingagamo ibijumba undi agashyiramo ibirayi, gutyo gutyo. Ariko mushiki we yamanutse yigize akaraye kajya he, ajya gukura ibijumba ngo ahinge yiterere ibishyimbo, birangira uwo mugabo rero amanutse n'umujinya mwinshi n'uburakare, birangira bakozanyijeho, birangira barwanye, bivamo urupfu. Ngayo nguko rero iyi nkuru yacu ni ahangaha tuyisubikiye. Iyi nkuru yari ibabaje, iyi nkuru yari iteye agahinda. Ndabakunda cyane, Imana ibahereze umugisha. Niba aribwo bwa mbere ugeze kubona umuyoboro wa Kidasamura TV Rwanda, ibuka gukora subscribe, ufungure inzogera, uzajya umenya byinshi dukora, amakuru nakagaruka. Niba aribwo bwa mbere nyaboneka ugeze kubona umuyoboro kuri YouTube channel yanjye ari nawo yawe, kora sub, ufungure inzogera, uzajya umenya byinshi dukora umunsi ku munsi, amakuru atandukanye. Turabakunda.